nibyo kuko ni nka décrassage ko tugeze hano mu rugendo nabo rwabereye ntako twari turushyemo cyane ariko kuba turanije décrassage ni ibintu umubiri usubiye uko wari umeze nta kibazo uko twese ndakeka nta muntu ufite ikibazo twese turi tayari ikirere kirashyushye ariko ko tuzakina amaco nimugoroba hazahamaze gusa nkaho ikirere gisubira mu bukonje gatoya ariko ndakeka byose bizaba bimeze neza nta kibazo ikirere ntabwo ari ikibazo nibyo koko umukino ushize twaranganyije ariko ndakeka twese turacyafite amahirwe angana kandi ubu ngubu natwe nk'uko ari 50-50 match ariko ubu ngubu ndakeka ko natwe ari igihe kigeze kugira ngo wenda tugere icyo twarenga muri aya marushanwa tugere n'ahandi ni byiza cyane no mu bijyanye no mu kibuga hagati ibintu byinshi birahinduka ikintu navuga abakinnyi baje n'abakinnyi beza kandi nabo bafite experience bityo bikabasha korohereza nabo bahasanze mu gukina mu kibuga ni nayo mpamvu mvuga ko ubu ngubu tuje hano ntabwo tuje hano gukina gusa tuje hano mu buryo bw'imibare kandi no gushaka intsinzi iriya kipe sinavuga ngo ikomeye hano na hano ko ni ikipe nziza ifite abakinnyi beza cyane gusa natwe impande zose turiteguye kandi impande zose turakomeye